Waba wari uzi ko wakoresha app ebyiri icyarimwe muri telefone yawe? Ese bikunda bite? Byashoboka? Birashoboka rwose. Wabikora ute kugira ngo ukoreshe app ebyiri icyarimwe muri telefone yawe? Uzireba zose icyarimwe. Ukoresha iri banga narindi. Ujya muri notification panel ukamanura. Ugatambika ukaza, byaterwa n'ahantu biri, ariko ushaka handitse multi window. Multi window ukanda, telefone yawe yicamo ibice bibiri, ugahitamo app ushaka gukoresha aho hantu. Bitewe na app ushaka gukoresha icyarimwe, urugero mfungure na Gmail. Nongere mfungure na Google. Urabona hano nshobora kuzikoresha. Nshobora gusacinga nk'ikintu cyangwa kucyohereza umuntu kugira ngo birebe uko byanditse, ibyo mbyandukura hariya hejuru bitangoye. Noneho ni izihe device cya Android version zigira ino multi window? Ni izihe device zemewe gukoresha multi window? Android version. Hano, if device runs Android 7 or higher, it automatically supports split screen mode. Android 7 nizo zemewe gukoresha multi window. Multi window support. Supportingwa na Android 7 kuzamura. Ubwo telefone yawe iramutse idafite Android 7 kuzamura, ino multi window ntabwo yakora muri telefone yawe. Harimo Android 7, Android 8, Android 9, Android 10, Android 11, kugeza ahariho hose Android multi window izaba irimo. Ni app ebyiri wemerewe gukoresha multi window, ebyiri wifuza. Rero murakoze ya Redam Show TV, mukande subscribe, comment, ask question, like, share with friend. Musharing inshuti zanyu zibimenye. Hari igihe uba wifuza gukora ibintu icyarimwe, ukajya bigusaba gukanda recent ukagarura hino, kandi wakabikoze byose ubireba icyarimwe. Murakoze.